Umeze ute? Ejo bundi nakubonye uri kuzenguruka aha, uri gusimbuka ikigo. Warabibonye ko nakubonye? Wambonye he? Narakubonye kuri cya kigo cyo mu Gatenga. Njyewe? Mm. Yego, twabonye undi usa nanjye. Oya, ni wowe. Oya. Kandi uriya muntu mwari mugiye guhura nawe naramubonye. Iki? Ahubwo nkugire inama, uriya nubwo yari agiye kugurira amata, amata avamo ibintu bibi, amata n'amandazi. Abakobwa mukunda amata n'amandazi, sibyo? Wihangane, ujye ubwira umubyeyi wawe akugurire amandazi n'amata n'icyo ushaka. Umubyeyi cyose wabimubwira, ariko nagumya kugushuka, azarikugurira rimwe, kabiri, ariko azaba afite icyo agushakaho, sibyo? Kandi ntukajye ubisigaho ubihuriye nabyo. Numva mama wawe adafite ubushobozi, uzajya uza nyakugurira, sibyo? Sibyo, mwana wanjye? Dore ungana n'imfura yanjye. Dore ujye wirinda abasore bagushuka, abasore bakubeshya ngo bakugeza kuri byinshi, ngo bakugurira touch. Wayibwira umubyeyi akayikugurira, sibyo? Hari ikibazo? Ndagukunda, mwana wanjye rero. Yego.